Atuza ntushake kuvuga amagambo menshi cyangwa se gutekereza ibintu byinshi bituma wumva amahoro mu mutima kandi nta kintu giturutse hanze kiguhungabanya ngo bitinde kubera ko umutima wawe uburinzwe n'ubwo bucece. Hari abantu rero mu buzima bwa buri munsi babakeneye guceceka. Uceceka kubera ko ufite urusaku mu bitekerezo byawe. Umuntu ufite urusaku mu bitekerezo uzamubwirwa n'ibintu nigeze kubabwira. Nawe ubwawe ushobora kubyumva ukavuga utari kuzi ko mfite urusaku mu bitekerezo byanjye, nkeneye guceceka. Mu gihe uri kuganira n'abandi ugahora wivugaho ibintu bibabaje byakubayeho kugira ngo abantu bakugirire impuhwe, wifitemo urusaku mu mitekerereze yawe. Kudashimishwa n'ibyiza byabaye ku bandi ukumva hari ari nkawe byakagombye kubaho cyangwa se bitakubaho mwese mukabibura. Turatugabane n'ibyanga bimeneka. Niba ufite iyo myumvire nawe wifitemo urusaku mu mitekerereze yawe, kumva wahora ufata ijambo mu ruhame niyo batagusabye kuvuga. Ibi byose ni bimwe mu bintu bigaragaza umuntu ubifitemo urusaku. Kwitotomba bigaragaza umuntu ufite urusaku. Kutabasha kugira icyo asobanura. Nta kintu asobanura ariko buri kanya aba yitotomba ariko wamusaba nk'ibisobanuro, ibisobanuro aguhaye ukumva rwose nta kintu kibereyemo, ni hafi ya nabyo. Uwo muntu nawe aba yifitemo urusaku. Kumva afite ibyo ahora nenga buri kanya ari kunenga, nta kintu cyiza ajya abona buri gihe abanenga. Ni ikimenyimenyi nubu aba ari kumva inzu y'ibitabo ariko afite ibintu anenga. Aba afite igitsure kirenze igikenewe, uwo nawe aba yifitemo urusaku. Kwigira umucamanza wa buri kantu kose, ni umucamanza, buri kimwe cyose ni umucamanza, aho nawe aba yifitemo urusaku. Ikindi kimenyetso abahanga bagaragaza ni uguhinyura. Nta kintu ajya yemera rwose, nta kintu gishobora kumwemeza. Uwo muntu rero aba abayeho ubuzima bubabaje cyane, bubabaje kandi bwose buturuka kuri we. Hari n'abandi baba bafitemo urusaku kumva bahora bagira inama abandi niyo ntazo babasabye bitanabishyura. Ntabwo ari yo lifestyle y'ubuzima bwe, nta n'ikintu bimumariye mu buzima bwa buri munsi, ariko buri gihe ahora yumva yagira inama abantu. Ku ruhande rumwe ni byiza ariko nacyo ntibibujije ko ari ikimenyetso cyo kuba wifitemo urusaku muri wowe. Ariko biramutse ari akazi nta kibazo, akazi k'ubujyanama cyangwa se wabigize akazi, wabigize imibereho yawe buri munsi. Ariko ikintu kizakubwira ko wifitemo urusaku nuko ntabwo ari akazi kawe guhora ugira inama abantu, rimwe na rimwe unabikorana n'izo bagusabye. Aho ngaho abahanga, nubwo ari byiza kugira inama abandi, nubwo ari byiza kugira inama abandi, ariko ntibibujijwe ko ibingibi bishyirwa mu kimenyetso cy'uko wifitemo urusaku. Nanone kumva wahora ubu wa mbere mu byo ukoze byose, ugahora umeze nk'aho uri mu marushanwa, uhora uhanganye n'abantu ushaka kuba uwa mbere mu bucuruzi, mu kazi, aho naho wifitemo urusaku. N'ibindi bitandukanye bigaragaza ko umuntu yifitemo kwikunda gukomeye cyane. Kugira urusaku rero nanone biterwa n'imibereho y'umuntu, uko yarezwe, uko yakuze, ibyamubayeho mu bwana bwe, bishobora rwose kubaho bikamuremamo urwo rusaku mu mibereho y'ubuzima bwe bwose, akajya ahorana urusaku. Urusaku rero ni ikintu kibi cyane gishobora gutuma n'ibindi byose wakagezeho mu buzima bizitirwa n'urwo rusaku. Niyo mpamvu rero umuntu wese ufite bino bimenyetso aba akeneye ikintu kimwe gusa, guceceka. Guceceka ni ukwemera ko hari aho ubushobozi bwawe bugarukira, ukemera intege nke zawe, ugatuza ntushake kuvuga amagambo menshi cyangwa se gutekereza ibintu byinshi. Bituma wumva amahoro mu mutima kandi nta kintu giturutse hanze kiguhungabanya ngo bitinde. Umutima wawe uburinzwe no guceceka. Iyo ushaka rero ko umutima wawe urindwa no guceceka, ubundi umwitozo wa mbere ubivura ni uwitwa meditation. Nta kindi kintu kivura guceceka uretse meditation. Umwitozo wo kwitekerezaho. Nibura niba uri muri bino byiciro by'abantu bifitemo urusaku, ugomba gufata iminota 30 ku munsi yo kwitekerezaho. Kwitekerezaho ni ukwicara ugatuza ukareka ibitekerezo byo bikiyobora. Ubundi ntabwo ujya kwitekerezaho ngo ugende ufite topic ugiye gutekerezaho ngo utekereze ku buzima bwawe kuva kera ukuntu byagenze, hoya hoya.
Ntabwo ari uko bakora meditasiyo. Meditasiyo wowe uragenda ukajya ahantu hatuje gusaha gusaba ko ibitekerezo ubwabyo byijyana. Ujya aho bikwerekeje. Ntabwo ari wowe ubigenda ngo ugende ngo ngiye gutekereza ikineke neke. Icyo ukora ujya ahantu nyine ukaruhuka, uziko bishobora kugufata nk'iminota 10 uri ahantu hamwe utaratekereza. Ariko nyuma y'iyo minota 10 noneho ugatangira gutekereza sasa. Ibitekerezo byo biba bimaze kujya ku murongo, bimaze kwijyana aho bishaka. Aho rero bikwerekeje uko ukomeza kuhajya, nibyo bikugena, nibyo bigena uburyo tuzamo. Wowe ujya ahantu uzarebe ni ryari wari wafata umwanya ukicara ngo mu cyumba cyawe, nta telefone ufite, nta televiziyo uri kureba, nta mashine, gusuricaye uratuje gusa nta n'ikindi kintu uri gutekereza. Icyo nicyo kintu cya mbere kikuganisha muri meditation. Reka ibintu byose wowe wicare gusa utuze, nta bibazo ufite, nta bintu uri gutekereza, naki. Wenda ufite stress dabibaho. Ushobora kuba ufite stress ariko ukicara nko mu cyumba cyawe wenyine ukanagifunga, nta nubwo usenga, ntabwo uri gusenga. Hari ababikora bari gusenga. Genda wicare ku buriri bwawe iminota 30. Telefone uzisige muri salo cyangwa uzizimye, uzirengageze. Ntugire ibindi bintu utekereza byo ku kazi, ntugire ibindi bintu utekereza byo mu rugo, ntihagire ikintu kiguhungabanya, wowe utuze gusa. Utuze umare nk'iminota 10 umeze gutyo. Aho ibitekerezo byawe bikuganisha. Iyo ni meditasiyo. Iyo rwose ni meditasiyo. Uramutse ubikoze iminota 30 waryoherwa nabyo. Buri munsi wajya utahakara ahubwo ugiye kubikora. Yafata iminota 30 ku munsi rero witekerezaho kubera ko ukeneye guceceka. Ukeneye ko umutima wawe urindwa no guceceka. Ikindi kintu kivura urusaku rwo mu bitekerezo no guhitamo inshuti ugendana nazo, ukagendera kure inshuti mbi. Za nshuti z'urucantege, za nshuti zivuga abantu. Ubundi ubucuti bw'abantu bugabanyije mu byiciro bitatu. Hari inshuti muhura muganira ibitekerezo. Ibitekerezo bikubaka, mwese mwubakana, ukaba wanayiganira, ukayiganiriza ibyawe, nayo ikakuganiriza ibyayo, mukajya inama. Iyo ni inshuti magara, ni inshuti meza. Hari inshuti muhura muganira ibirori byabaye. Ibirori byabaye, imipira yabaye. Manchester United ore nagende natuvire mu ikipe, ikipe yacu ari kuyica. Cristiano Ronaldo, Messi. Ibirori byabaye, habaye igitaramo cya runaka. Izo nshuti ni inshuti mababi. Nizigutwarira umwanya, nizituma we gumva icyanga cy'ubuzima, ukumva ubuzima buryoshyemo gake gake. Akenshi izo nshuti ziba ari na nyinshi cyane zo muganira gutya. Izo rero ni mababi. Akaza za zindi mashami rero, mashami ni za zindi muhura muganira abantu. Muganira abandi bantu. Icyo gihe rero iyo ushaka kwirinda urusaku rwo mu bitekerezo, mashami na mababi urazirengagiza, ugasigara na mizi. Icyo gihe nawe n'undi mwitozo ugomba gukora nyuma ya meditasiyo, uhitamo n'inshuti ugasigara n'inshuti mizi. Inshuti mizi ntizigombera kuba ari nyinshi. Nanone ukiha intego yo kwimenya no kwikunda uko waremwe, ukanyurwa n'ubuzima ubayemo. Ya ukikunda. Burya utarabanza kwikunda ntabwo wakunda n'abandi. Ibi rero ni imyitozo itatu. Kwikunda, kumva ko ari wowe nimero ya mbere y'ibintu byose. Niba nta muntu ufite wo kugusunika, ni wowe ugomba kwisunika. Niba nta muntu ufite wo kukubwira yego, ni wowe ugomba kwibwira yego. Niba nta muntu ufite wo kugufasha, ni wowe ugomba kwifasha. Niba nta muntu ugomba kugukunda, ni wowe ugomba kwikunda wa mbere. Icyo gihe rero iyo wamenye ko buri kimwe cyose gitangirira kuri wowe, uwo ni umwitozo wa mbere ugomba kwitoza. Buri kimwe cyose gitangirire kuri wowe, hanyuma ukore umwitozo wo kwitekerezaho, hanyuma uhitemo n'inshuti imeze. Ibi bintu bitatu iyo wabikurikije, akenshi uba uri nko muri kimwe cya kabiri cyo kuba urusaku rwo mu mitekerereze rwashira. Kandi burya iyo ufite umutima utuje n'ururimi ruvuga ibyubaka gusa. Nigeze kubabwira inkuru ya Sadiguru. Umuntu yaraje aramubwira ati, ngewe rwose inama zawe zose narazikurikije ariko sinjya nera imbere. Aramubwira ati, mporana rwose umutima uhagaze guhangayika. Sadiguru aramubwira ati, ngiye kuguha inama ya nyuma. Iyi ngiyi ni kunanira uzagende wipfire. Yaramubwira ati, gabanya 50% by'amagambo wavugaga.
kandi ntibikubuze gukomeza kuvugana n'abantu ariko ubavugisha 50% bavugisha amagambo abaze kandi ubavugisha amagambo ya ngombwa y'ingenzi nuko Sadiguru yamubwiye arongera aramubwira ati noneho gabanya na 50% by'ibikorwa wakoraga usigara ukora iby'ingenzi hari igihe wibwira kuri bize uhora uhuze ariko udakora iby'ingenzi gazanga ibintu uhugiyemo biguhugenza urabicurika kandi ukubicurika bituma bya bindi by'ingenzi n'ubundi bigeraho buri gihe wakererewe ukabura n'akanya ko kwinezeza uhora mu bintu wabicuritse ntabwo uzi icyubanza ntabwo uzi icyukurikizaho ntabwo uzi icy'ingenzi kuri wowe kijyanye n'inzozi zawe cyo gihe rero iyo utazi icy'ingenzi nabyo bigusaba gutuza ubufite urusako muri wowe iyo utuje umenye icy'ingenzi ukamenya ngo ndahera kuri iki ndakurikizaho iki ubuzima bugende neza iyo ufite umutima utuje rero n'ururimi ruvuga ibyubaka gusa ibingibi bikurinda ibintu byinshi ntushobora kurwara indwara yo kubura ibitotsi ushobora kurwara umutwe udakira hari indwara ubundi urwara nayo ikakumenyesha ko ufite urusako mu mitekerereze kubura ibitotsi kurwara umutwe kugira umunaniro ukabije no kubyibuha bikabije nabyo bishobora kuba ikimenyetso cy'urusako ruri muri wowe ibi byose rero ni bimwe mu bintu abahanga bagaragaza bijyanye no guceceka guceceka rero bigaragaza icyubahiro guceceka bigaragaza ubwenge n'ubushishozi guceceka birinda umutima bidufasha no gutekereza guceceka ni n'umuti w'indwara zishamikiye ku mutima umuvuduko w'amaraso umutima n'izindi ndwara zose zishobora kurindwa no guceceka hari abashakashatsi bo muri kaminuza ya Oregon nigeze kubabwira niyo muri Amerika bavumbuye ko meditasiyo itera impinduka nziza ku gice cy'ubwonko cyitwa cortex cingulaire anterior izo mpinduka zigaragaza mu mafoto y'ubwonko no mu myitwarire ya nyirabo usanga kenshi abantu bakunda gufata umwanya wo kwizirikana bakitekerezaho bagira umutima mwiza ntibigira mu rwango bakira bose barikunda nabo bakiyakira gukora meditasiyo ubundi ni nko gukora isuku mu bwonko gushyira mu murongo ibitekerezo byinshi uba ufite mu mutwe bigutera urusaku aho kugira ngo bibe ari byo bikugenga ahubwo wowe ukaba ari wowe ubigenga kontrola ubwonko bwawe ntugatume ubwonko bugukontrola ubwonko ni inyama nk'izindi zose iyo wemereye ubwonko ko bukugenzura rero bukugenzura uko bishaka kandi burya uko bukugenzura ntabwo biba biri mu mujyo w'inzozi zawe n'ibyo ushaka nayo mpamvu ujya kubyuka ubwonko bukakubwira buti buryamye haracyari kare kandi wowe wenda iyo wabyutse kare aribwo biba bimeze neza icyo gihe ubwonko buba bukugenzura bukagutegeka amafunguro urya ayo mafunguro ukaba uzi ko ari mabi no ku buzima bwawe bukakubwira buti unywa inzoga nyinshi genda ujye gusinda genda ujye gusepera ubwonko burakugenzura unywa itabi ntushobora kugenzura ubwonko bwawe ngo bubuze guhitamo itabi ubwo buguhitiramo nuva buri kimwe cyose kikubaho udashaka ni ikigaragaza ko ubwonko buba bwakugenzuye we ntabwo bugenzura iyo ushaka kugenzura ubwonko rero uyu mwitozo wa meditasiyo akenshi uba uri hejuru ugera kuri revo noneho uhitamo we icyo ushaka ntabwo nshaka kunywa itabi ya ukarihagarika bigakunda ntabwo nshaka kunywa inzoga ukabihagarika bigakunda ntabwo nshaka gukora ibi n'ibi ukabihagarika bigakunda naho buri gihe ubwonko iyo bugukoresha ibyo bwo bushaka akenshi buba bukuyobora mu nzira igusubiza mu gitaka akenshi kamere ya muntu ubwonko bwacu buba bushaka ko dusubira gufumbira ubutaka vuba vuba buba bushaka ko tujyana n'isi banza ari uko umuntu yangije isi cyane buba bushaka ko twihutisha cyane pfa vuba ugenda ufumbira ubutaka secret dove uruziga rw'ubuzima ruhore rwisubiramo cyane nta muhwe niyo mpamvu ubwonko budushyira mu kaga kenshi iyo rero utabugenzura ubuzima bwawe buhora mu kaga ariko iyo ubugenzura ubuzima bwawe nyine ni wowe ubufite mu ntoki zawe kugira ngo ugenzure ubwonko rero meditasiyo ibigiramo uruhare na meditasiyo rwose ibigiramo uruhare ubusanzwe abantu bakora meditasiyo bibanda ku guhumeka neza n'umutuzo uhagije meditasiyo namabwiye ko utajya muri meditasiyo wowe ugiye gutekereza ibintu runaka washyize ku murongo hoya ibyo ntabwo ari byo ibyo ngibyo ugiye gukora ntabwo ari meditasiyo ugiye kwibuka wenda
giye kwibuka ibintu washyize ku murongo meditation o uragenda ugashaka ahantu hari umutuzo byaba byiza akaba ari ahantu uhumeka neza akaba ari ahantu uhumeka neza niyo mpamvu nk'abahinde abenshi meditation bazikorera mu mashyamba cyangwa se ahantu hagutse cyane ku mazi se n'ibindi bitandukanye uzareba bakora yoga bayikorera hanze mu biti ahantu haba hari umwuka uhagije hari n'umutuzo noneho icyo ukora uratuza icyo ukora uratuza ubwonko bwo bukishakira ibitekerezo bukabishyira ku murongo bishobora gutwara iminota hagati y'itanu n'icumi kugira ngo ube noneho wafashe decision ubwonko bwe bwamaze gufata decision yo kujya ku murongo noneho bukishyira ku murongo bwo bwabuko uko gutuza biguha ubushobozi bwo kugenzura ubwonko bwawe icyo gihe ubwonko iyo bumaze kuguha ibitekerezo runaka bijya ku murongo ni wowe noneho ubishyira ku murongo agace k'ubwonko kitwa hypothalamus ni nako ubundi gashinzwe kumva impinduka zijyanye n'amarangamutima ndetse n'umutuzo cyangwa se kumva ujagaraye akaniyongeraho no kumenya ingano ya kimwe mu bigize umwuka twinjiza mu mubiri iriya dioxide de carbone binyuze mu maraso atemberera mu bwonko abahanga rero muri siyanse bavuga ko iyo ufashe akanya ka meditation uratuza hanyuma ukinjiza umwuka wiganjemo oxygen hanyuma ya dioxide de carbone mu maraso ikagabanuka ibi rero bigira ingaruka ku bwonko by'umwihariko gace kitwa hypothalamus ubutumwa itanga haba mu binyabutabire ntangamakuru cyangwa se amashanyarazi y'ubwonko bikagabanuka noneho n'umuvuduko w'amaraso iyo mu mitsi nawo ukagabanuka ubwonko bugakora cyane ni gufata akanya rero ko kwitekerezaho bifasha no mu gutuma imisemburo yo mu mubiri iba ku kigero gikwiye urugero kwitekerezaho bituma umusemburo wongera imisemburo ya serotonine na oxytocine ikunze gutuma umuntu yumva aguwe neza izamuka hanyuma ya misemburo ya stress yo ikagabanuka nk'uyu serotonine ni umusemburo ugufasha kurwanya agahinda oxytocine yo ni umusemburo w'urukundo umusemburo rero iyo wavubuwe urabanza ukikunda wowe ubwawe bikanagufasha kumva ukunze bagenzi bawe ukamererwa neza ukumva ufite amahoro ibyinshi mu bintu bihangayikisha abantu kuri iyi si biterwa n'urusaku rwinshi ruri mu mutwe wawe ruri mu mitekerereze yawe iyo ushaka rero kwirinda urusaku meditation ni ikintu nakurangira rwose niba rero wisanze muri ba bantu twabonye bakeneye gutuza nizere ko ubu noneho aho uri kuvuga uti wawe maze kubona